kimwe mu by'ingenzi bitandukanye abantu n'inyamaswa z'igasozi nuko abantu bafite aho bataha naho babarizwa mu gizi inyamaswa zo zishobora kuba hari hose twebwe abantu nazo duhuje intego kandi tubaho dushaka ikintu kimwe kubaho no kuramba ku isi gusa zo zibahana hari hose mu mashyamba no mu bisambu mu gihe twebwe ubwo buzima twaburenze abantu babayeho bwa mbere ni ukuvuga mu myaka miliyoni eshatu ishize nabo babagaho nk'izi nyamaswa z'igasozi ntaho bagiraga batura babagaho bagenda mu mashyamba bakaryama aho bageze ejo bakaryama ahandi umuntu ni umunyantege nke cyane umugereranije n'izindi nyamaswa nta nzara zikomeye kandi ndende dufite zishobora kudufasha kurwana n'inyamaswa yadusagarira nta menyo nta mahwa nta mbaraga icyo dufite ni ubwonko buteye imbere kurusha izindi nyamaswa ni ububasha bwo kwishyira hamwe hagati yacu tukabasha gukora ibyo zo zitakora uko abantu bagiye basimburana ku isi mu myaka myinshi imiterere y'imibiri yabo nayo yagiye ihindagurika ubwonko bwabo nabwo bugenda burushaho gutera imbere ibi birumvikana cyane imiterere imitekerereze n'imibereho y'abantu b'ejo ubundi mu mwaka w'igihumbi na magana cyenda ntabwo ari imwe n'imiterere imitekerereze n'imibereho yacu uyu munsi mu bihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri iki gihe mu myaka miliyoni eshatu ishize nabwo abantu bariho niko bahindukaga byageze aho havuka abantu batagitungwa no guhiga no guhora bagenda mu mashyamba gusa havuka abantu bafite ubwonko buteye imbere bavumbura ubundi buryo bw'imibereho batangira gukora ibikoresho nko guconga amabuye bakoragamo ibikoresho biborohereza ubuzima niba barishaga inyamaswa bakoresheje inzara batangiye kujya bazihigisha amabuye atyaye bamenya kuboha imigozi yo kuzizirika bamenya kwikinga impu z'izo nyamaswa ngo birinde ubukonje cyangwa se ubushyuhe bukabije bagera aho bavumbura umuriro batangira kurya ibitetse kugeza mu myaka ibihumbi cumi na bibiri ishize ubwo abantu batangiraga guhinga ubuhinzi nibwo bwahinduye imibereho yabo yose uko yakabaye bwatumye ibiribwa byiyongera intungamubiri ziraboneka ubwonko bwabo butera imbere bamenya ubwenge buruseho kubera ko bagombaga kuba hafi y'imirima yabo kugira ngo bayirinde bakurikirane ibihingwa basarure bahunike gutura biravuka nguko uko imiturire yatangiye abantu bava ku kuba miliyoni eshanu bari bo mu myaka ibihumbi icumi ishize bagera kuri miliyari hafi umunani turi buyu munsi benshi dufite aho dutuye hazwi handitswe mu bitabo by'ubuyobozi twajya aho dushaka hose ku isi ariko tuzi neza ko aho twita mu rugo cyangwa si iwacu ari ahantu twavukiye cyangwa twahisemo gutura ndabasuhuje nitwa Ismail Mwanafunzi mu kanya navugaga ko benshi mu batuye isi bafite aho batuye cyangwa se aho bita mu rugo navuze benshi aho kuvuga bose kubera ko hari abantu batagira aho batuye cyangwa se ahitwa mu rugo abantu babaho bagenda bakaryama aho bageze ejo cyangwa ejo bundi cyangwa ikindi gihe kizaza bakimuka bakajya ahandi bibarwa ko ku isi hari abantu bari hagati ya miliyoni mirongo itatu na miliyoni mirongo ine babaho muri ubu buryo bagenda uyu munsi twateye imbere cyane tuzi kubaho ubuzima bworoshye tureba televiziyo dukoresha interineti twanagiye ku kwezi ariko hari abantu bitewe n'umuco imyemerere imyumvire cyangwa imirimo bakora bahisemo kutabaho ubuzima nk'ubu bwacu hari abakibaho mu mashyamba bahiga bari muri Amerika y'epfo muri Afurika y'epfo no muri Afurika yo hagati umubare wabo wagiye ugabanuka kubera iterambere ariko baracyahari hari abadatuye kubera ko basa n'ababereyeho ubworozi bwabo boroye inka ihene cyangwa se intama bakabaho bagendana nazo bazishakira inzuri uyu munsi baba hano kuko ariho hari ubwatsi n'amazi ejo byashira bagahaguruka bakajya ahandi gutyo gutyo aba nibo bagize umubare munini w'abantu badatuye babita nomade benshi bari muri Afurika y'iburengerazuba no muri Aziya yo hagati muri Irani babarirwa muri miliyoni ni ukuvuga ko rimwe n'ibice bitanu ku ijana by'abanyayirani hari abantu babaho batagira aho batuye babaho bagenda baragiye intama zabo mu butayu bwa Sahara naho hari abantu nk'aba ngaba babaho bagenda mu butayu batunzwe n'ubworozi n'ubucuruzi ntabwo umubare wabo ntakuka uzwi kubera ko bamwe muri bo bagiye bahitamo kuva muri ubu buzima bakajya gutura mu mijyi iri hafi y'ubwo butayu bakiga kubaho nkatwe twese dutuye aba bantu babaho bagenda muri ubu butayu barimo abo mu bwoko bwitwa Bedouin abatuareg abatsigane n'abandi ni gute abantu bashobora kuba ahantu nk'ahangaha mu butayu hashobora kugira dogere selisiyusi mirongo itandatu z'ubushyuhe ni gute abantu baba ku butaka bw'ingumba butagira ikibumeraho utagwaho imvura aho amazi aboneka mu magana y'ibirometero imibiri y'aba bantu iteye ite ugereranije n'iyacu babaho bate mbere yo gusoza iki kiganiro tubafitiye ubutumwa bwa minisiteri y'ubuzima
inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Waruzi uburyo wapima imikurire y'umwana wawe ngo urebe niba akura neza? Ikaze. Mbere y'umwaka w'ibihumbi bine, mbere y'uko Yesu Kristo aza ku isi, Sahara yari ubutaka butoshye bwariho ibimera, imigezi n'ibiyaga. Nyuma yaho ubwo hatangiraga kumagara, imibereho y'abari bahatuye nayo yatangiye guhinduka. Kubura kw'amazi n'ibimera byatumye abari bahatuye batangira kubaho bagenda, bakajya bimuka bihoraho bakurikiye ibimera, amazi n'ibindi bitaboneka mu butayu. Korora ingamiya biri mu byabafashije kubaho muri ubwo buzima bwo mu butayu. Benshi muri aba baturage bagiye bimuka bahunga ubutayu, ariko hari abahagumye mu majyepfo ya Libya, mu majyaruguru no mu burengerazuba bwa Mali na Niger, no mu majyepfo ya Algeria haba bitwa Abatuareg. Uzababona ku mafoto bahora bambaye ibitambaro bipfutse umutwe wose hagasigara isura. Ni mu rwego rwo kwirinda umucanga wo mu butayu kubera ko haba umuyaga uzamura umusenyi mwinshi. Mu burasirazuba bw'ubu butayu haba bitwa Abatubu. Aba banaba mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Libya no mu burasirazuba bwa Chad. Sahara iri mu bice byatuwemo n'abantu bwa mbere kuri iyi si. Gusa abahatuye mbere bagiye bahava uko hagiye hahinduka ubutayu. Igikorwa cy'ingenzi cyakorwaga hano cyari ubucuruzi bwahuzaga Afurika y'abirabura yari ikize cyane kuri zahabu, umuringa n'amahembe y'inzovu. Ibi bicuruzwa babigurishaga n'ababaga mu majyaruguru ya Afurika. Abantu babaga muri ubu butayu bwa Sahara nibo bonyine bari bafite ubushobozi bwo gukora ingendo ndende ku ngamiya zahuzaga ibi bice byombi bya Afurika. Ibicuruzwa bivuye muri Sahara byagurwaga cyane cyane n'Abaromani banashinze iguriro rikomeye cyane rya Marseille. Ubu ni icyambu gikomeye cyane cyakira amamiliyoni y'ubwato buri mwaka n'amatoni menshi cyane y'ibicuruzwa. Sahara ni bwo butayu bunini kurusha ubundi bwose bwo ku isi, kilometero kare miliyoni 9 kuva ku nyanja ya Atlantike mu burengerazuba kugera ku nyanja itukura mu burasirazuba. Kuba hano ni ukuba wizeye ko umubiri wawe ushobora kwihanganira ubushyuhe bushobora kugera kuri degree Celsius 50. Uba ugomba kumenya guhangana n'umuraba w'umucanga cyangwa se w'umusenyi, aho umuyaga uhuha n'ingufu nyinshi ukazamura umusenyi mwinshi nk'uko umuraba uzamura amazi mu nyanja. Kugenda mu butayu uba ugomba kuba ufite ubuhanga buri hejuru bwo kumenya ibyerekezo, kubera ko nta mihanda ihari iriho ibyapa bigaragaza amerekezo, cyane ko nta n'ahantu hazwi mu butayu nk'uko hano tuba dufite amazina y'ahantu haba abantu hari n'ibikorwa remezo bikora nk'ibimenyetso ndangamerekezo. Hano umuntu nta kintu kinini yashobora igihe adafite inyamaswa yitwa ingamiya, shamo niyitwa dromadaire, inyamaswa ishobora kwikorera ibiro 200. Shamo iba ari inyamaswa ndende ishobora gupima metero 2 z'uburebure, iba ifite amapfupfu cyangwa se amashyundu 2 ku mugongo, mu gihe dromadaire yo iba ifite ishyundu rimwe. Ni inyamaswa 2 zisa zitandukaniye kuri aya mashyundu, zikomoka mu muryango umwe, le camelide. Shamo ni inyamaswa iba cyane mu bice by'ubutayu bwo muri Aziya yo hagati, guturuka muri Turukiya kugera mu burasirazuba bw'Ubushinwa. Ni inyamaswa izi kwihanganira ubukonje bukabije. Iyitwa dromadaire yo ifite umubiri wihanganira ubushyuhe bukabije kurusha izindi nyamaswa. Yatangiye kororwa mu myaka 3000 ishize. Uyu munsi dromadaire nyinshi ziri mu butayu bwa Sahara, mu bihugu byo mu majyaruguru ya Afurika, mu burasirazuba bwo hagati no mu Buhindi mu butayu bwa Thar. Kera abacuruzi bahoze bagenda mu butayu bwa Sahara cyane bajyanye ibicuruzwa mu majyaruguru ya Afurika. Ingamiya nyinshi nizo zikoreraga ibyo bicuruzwa. Kuva mu majyepfo ya Maroc kugera ahitwa Tombouctou muri Mali bahagendaga nibura amezi 3 mu butayu. Itsinda ry'ingamiya zikoreye ibicuruzwa zinatwaye abantu baryita karavane. Karavane yashoboraga kuba igizwe n'ingamiya 1500. Ibicuruzwa batwaraga byabaga birimo isukari, icyayi, umunyu, zahabu. Ni ubucuruzi bwatangiye mbere y'uko Yesu Kristo aza ku isi, bwarangije ubundi mu 1970. Ingamiya ni inyamaswa ifite umubiri wize kubaho mu butayu, mu bushyuhe umubiri wa benshi muri twe udashobora kwihanganira. Umubiri w'ingamiya wanameze bimwe mu bice biwufasha guhangana n'ubushyuhe bukabije, umusenyi, amahwa n'amabuye yo mu butayu. Urugero, inyamaswa zigendera ku magura 4 niyo ziba zifite yonyine, ariko ingamiya kubera kuba mu butayu hagati y'amaboko yayo aho wagereranya no mu gatuza, yafite akantu kabyimbye gakomeye nk'ibipfukamiro byayo kitwa kerkra mu cyarabu, gafite uruhu rukomeye ruyirinda kotswa n'umusenyi wo mu butayu, kujombwa n'amahwa cyangwa se kuba yakomeretswa n'amabuye igihe iryamye.
ifite ingohe ndende zirinda gutokozwa n'umusenyi mu butayu. Ifite ubushobozi bwo gufunga imyenge y'amazuru yayo igihe haje umuyaga mwinshi uzamura umusenyi mu butayu. Ifite iminwa minini cyane kandi miremire ifasha kurya ibyatsi bikomeye byumye cyangwa se kurya amahwa ikomereke. Ibinono byayo ni bigari cyane ku buryo kugenda urugendo rurerure mu butayu bitayigora. Ihaka amezi 15. Mu gihe cy'itumba ibishobora kumara iminsi iri hagati y'icumi na cumi n'itanu itaranywa amazi kandi igenda urugendo rurerure inikoreye. Iyo ibonye ibyo kurya bihagije ibishobora kumara amezi atatu itaranywa amazi kuko iba iyabona mu byo irya. Mu mpeshyi bwo ibishobora kumara iminsi iri hagati y'ibiri n'itatu itaranywa amazi. Iyo iyabonye ibishobora kunywa nibura litiro ijana z'amazi mu minota icumi. Umubiri wayo ufite ubushobozi bwo kugabanya ubushyuhe bwawo. Iyo ifite dogere selisiyusi 42 z'ubushyuhe, umubiri wayo ubushobora kuzigabanya, ubu bushyuhe bukamanuka bukagera kuri dogere selisiyusi 34. Ibi biyifasha kurondereza amazi yo mu mubiri wayo. Nta yandi mahitamo iba ifite, iba igomba kurondereza aya mazi kubera ko iba ahantu haba amazi make ashoboka kandi bigomba gukomeza kubaho kandi ikora akazi k'ingufu. Izindi nyamaswa z'inyamabere igize ibyago igatakaza 15% by'amazi yo mu mubiri wayo ihita ipfa. Ingamiya ishobora gutakaza 30% by'amazi yo mu mubiri wayo igakomeza kubaho. Gusa ibi nabyo bibaho gake gashoboka kubera ko umubiri wayo ufite ubushobozi bwo kugabanya icyuyubira. Ku muntu umubiri wacu ukoze ku buryo uba umeze neza cyangwa se ukora neza iyo ubushyuhe bw'imbere muri wo utarengeje dogere selisiyusi 37. Iki gihe nibwo bitekerezwa ko uwo mubiri ari muzima. Umubiri w'umuntu iyo urengeje dogere selisiyusi 37 z'ubushyuhe utangira kubira icyuya mu rwego rwo kugabanya ubwo bushyuhe. Ingamiya yo iba ifite ubuzima bwiza iyo ubushyuhe bw'umubiri wayo buri hagati ya dogere selisiyusi 34 na 42. Iyo itangira kubira icyuya iyo ubushyuhe bwo mu mubiri wayo burengeje dogere selisiyusi 42. Abazi cyane iby'ubuzima bw'inyamaswa barabazi basanga ifite ubushobozi bwo kurondereza cyangwa se kubika litiro eshanu z'amazi buri munsi. Dore uko ibigenza. Iyo yumvise itangiye kugira icyaka igabanya umuvuduko umutima wayo utereraho. Kubera ko umutima ukenera amazi menshi kugira ngo ushobore gutera, iyo umuvuduko wawo ugabanutse ako kanya ibihaha byayo nabyo bihita bigabanya gukora. Kandi kugabanuka ko gukora kw'ibihaha bivuze kugabanya ingano y'amazi umubiri wakoreshaga kubera ko buri gihe uko ihumetse uko isohoye umwuka ibisohoye amazi ariko yamaze guhinduka umwuka. Bivuze ko iyo igabanije guhumeka iba igabanije ingano y'amazi yakoreshaga. Kuba mu butayu kandi bisaba ingamiya kwihanganira ubushyuhe bushobora kurenga dogere selisiyusi 50. Ubwonko bw'umuntu bwagorwa cyane no kwihanganira ubushyuhe bungana gutya. Mu mutwe w'ingamiya harimo icyo wagereranya na kizimyamoto. Iyo ikuruye umwuka ukinjira mu mazuru uragenda ugakonjesha ibice byose biri mu nzira zo mu mazuru. Amaraso arimo kunyura aho ngaho mu mazuru nayo ahita byungukiramo kubera ko ahita akonjaho gake. Imitsi iva mu mazuru imanuka yerekeza ku mutima inyura inzira yihariye isa n'ubusamo igirwa n'izindi nyamaswa gusa zitari abantu. Iyi mitsi inyura inzira ihura n'umutsi ujya ku bwonko. Bivuze ko niba iyo mitsi irimo amaraso yakonje ihura n'umutsi ugaburira ubwonko, ubwonko nabwo uhita bujyungukiramo ntibushyuhe cyane kubera ko bukonjeshwa na ya mitsi yafashe ubukonje buturutse mu guhumeka. Ku mugongo w'ingamiya dromadaire haba hari ishyundu cyangwa se ikintu kibyimbye kimwe. Kuyitwa shamo biba ari bibiri, amashyundu abiri. Ririya shyundu rero riba ririmo ibinure, rishobora kujyamo ibiro 90 by'ibinure. Uko igenda inanirwa icika intege ririya shyundu rigenda rigabanuka mu bunini. Iyo ingamiya itabashije kubona ibyirya biyihagije itungwa n'ibinure biri muri ririya shyundu, ari nayo mpamvu iyo inaniwe cyangwa se ishonje rigenda rigabanuka. Abantu babaho bagenda mu butayu iyo bagenda nta kintu na kimwe baba bafite kibayobora nk'ibyuma by'ikoranabuhanga dusanzwe dukoresha cyangwa se ikindi icyo ari cyo cyose. Dore uko bamenya inzira banyuramo. Bashobora kumenya aho baherereye barebeye ku kirere. Ku manywa bakurikira icyerekezo cy'izuba, mu ijoro bagakurikira inyenyeri. Ubundi buryo bakoresha mu kumenya aho baherereye ni ukurebera ku butaka. Bashobora kurebera ku birundo by'umusenyi cyangwa se bakarebera ahantu hashobora kuba haranyuze ingamiya niba hari abandi banyuzaho. Yaba abantu bibuze cyangwa se bayobye, abayobewe icyerekezo cyo kuganamo
barareka ingamiya zabo zikabayobora bazishyira imbere ubundi bakazikurikira ntabwo bazi uko zibigenza ariko buri gihe ziba ziza aho zerekeza zikagera hari amazi cyangwa se hari ubwatsi mu butayu hari uducugeramo ukasanga ibyatsi kiba ari igitsinsi kimwe cy'icyatsi runaka cyangwa se igiti kimwe ariko kikaba gihari ubuhere buba mu mwuka wo mu butayu nibwo butuma bimwe mu byatsi bifite ububasha bukomeye bwo kwihangana byimeza bigakurira aho ngaho mu butayu ahantu hataba imvura cyangwa se ikaba ari nke cyane mu butayu nta mazi ahaba nk'uko byagaragarira buri wese ariko ibi bimera bibayo ntabwo ari ibyo ari byo byose kubera ko ibibayo nibyo bita plantes xerophiles ni bishobora kwihanganira ubutaka butagira amazi nko muri Sahara habaye ibiti byitwa Acacia radiana ni ibiti biba bikoze ku buryo bigira imizi imanuka hasi muri metero 40 mu butaka ahashobora kuba amazi metero 40 z'ubujyakuzimu ubwo nibura n'uburebure bureshya ni igorofa y'amazi 8 reka iby'uburebure tube turetse kubivugaho ahubwo twivugire ku mazi mu butayu hari amazi icyo bisaba ni ugucukura gusa aya mazi avahe mwibuke ku misozi yo mu bice by'amajyaruguru y'isi mu itumba hazaho urubura mu rugaryi urwo rubura rurashonga rimwe na rimwe aya mazi aruvuyemo amanuka mu butaka ako kanya ubutayu buri hafi aho bugahita buyagotomera ubutayu kandi bunigirira ubundi bubiko bw'amazi buba bumaze imyaka myinshi cyane kandi buri hasi cyane mu bujyakuzimu bwa kure amasoko yo mu butayu aba hasi nko muri metero 1000 aba ari amazi ahamaze imyaka igera mu 1000 ku isi hari ubutayu ushobora kumara imyaka 50 butaguyemo igitonyanga na kimwe cy'amazi muri Sahara ho iginyuza mikagwa twongere tuvuge ku ngamiya abantu baba mu butayu bagenda izi ngamiya nizo zibafasha kumenya ibimera byiza cyangwa se bibi nubwo haba ubushyuhe bwinshi ariko umubiri w'umuntu nawo ufite ubushobozi bwo guhangana n'ubushyuhe bukabije twigeze kubivugaho ko bisa naho umubiri w'umuntu ufite agakoresho gapima ubushyuhe ku buryo budakunda kurenga degree Celsius 37 iyo burenze umuntu ahita abimenya udutsi dutwara amaraso tuba mu ruhu turakweduka mu bugari amazi ndetse n'imyunyu ngugu ibiri mu maraso ihita yitandukanya nayo maraso ikigira mu nzungano zivugura ibyuya glandes de repare aya mazi arimo imyunyu ngugu cyangwa se arimo umunyu niyasohoka nk'icyuya niyo mpamvu umuntu abize icyuya cyinshi iyo gikamye ku mubiri we ubonaho umunyu n'umunyu wa nyawo icyuya iyo gisohotse mu mubiri ukakibona hano inyuma ubushyuhe buri mu mubiri wawe ntabwo uhita butangira kumanuka ngo nuko icyuya cyasohotse ubushyuhe butangira kugabanuka iyo cya cyuya cyasohotse gitangiye gukama kigahinduka umwuka kikavaho ukakibura icyuya kiri ku mubiri w'umuntu kugira ngo gikame kireke kuba amazi ahubwo gihinduka umwuka kiba gikeneye ingufu izo ngufu kijya kuzikurura mu mubiri izo ngufu gikurura mu mubiri ni ubushyuhe iyo kizikuruye rero ni ukuvuga iyo gikuruye ubushyuhe mu mubiri birumvikana ubushyuhe bwo mu mubiri wawe buragabanuka ari byo bisobanura ko icyuya ari cyo gikuru ubushyuhe mu mubiri w'umuntu ari nabyo bisobanura kandi uburyo ubushyuhe bw'umubiri w'umuntu udakunda kurenga degree Celsius 37 kubera ko iyo burenze umubiri urabugabanya ukoresheje icyuya ibi binasobanura impamvu iyo hashyushye aho kunywa ibikonje ari byiza ahubwo kunywa ibintu bishyushye abantu bagirwa inama yo kunywa ibishyushye niba bashaka kugabanya ubushyuhe bwo mu mibiri yabo abantu baba mu butayu nk'abatuareg abakigane n'abandi bakunda kunywa icyayi cyane kandi bari ahantu hakunda gushyuha iyo unyoye ibintu bishyushye kandi hashyushye uba wongereye ubushyuhe bwo mu mubiri wawe nibyo gusa kongera ubu bushyuhe bisunikira umubiri kubira icyuya gihita kivoma bwa bushyuhe mu mubiri bigatuma bugabanuka vuba ariko iyo unyoye ibikonje igihe hashyushye uba wohereje umubiri wawe ubukonje umubiri ukumva umerewe neza mu gihe gito umubiri uhita uhagarika kubira icyuya maze bwa bushyuhe bwari burimo bukawugumamo niba bwari bwarenze degree Celsius 37 zikagumamo cyangwa se zikagabanuka ku muvuduko muto cyane bibarwa ko mu bihugu bidashyuha cyane kandi bidakonja cyane umubiri w'umuntu utakaza santilitiro 75 z'amazi ku munsi zigendeye mu kubira icyuya mu butayu ahari ubushyuhe bukabije ushobora kugera kuri degree Celsius zirenga 50 umubiri w'umuntu ushobora gutakaza litiro 10 z'amazi agendeye mu by'uyu muntu abira izi litiro 10 zishobora gutuma umuntu abura amazi mu mubiri dore uko bigenda iyo umubiri wawe utangiye kubura amazi ingano y'amaraso yawe volume ihita igabanuka iyo umutima wawe ubonye amakuru y'uko amaraso yabaye make
utangira gutera ku muvuduko munini cyane kugira ngo ushobore guha amaraso arimo oxygene ibice by'umubiri biyakeneye. Kugira ngo umubiri ukuremo icyo cyuho cy'ibura ry'amazi mu mubiri, utunyangingo twose tw'umubiri wawe uri kose gatangira kwigomwa ingano runaka y'amazi kari gafite. Birumvikana iyo kigomwa amazi runaka gahita gatangira gukora nabi. Iyo ibingibi bibayeho kutunyangingo two mu bwonko rero biba bibi cyane, umuntu atangira kudahuza ibyo areba n'ibirimo kuba mu by'ukuri. Ibintu byose utangira kubibonamo amazi, ugatangira kuvuga ibiterekeranye, rimwe na rimwe ukikubita hasi ugata ubwenge. Abantu baba mu butayu imibiri yabo iba yarize kubaho nk'inyamaswa n'ibimera byo mu butayu, nawe akenera amazi make. Ushobora kumara igihe kimwe n'umuntu uba mu butayu mwembi mutanyoye amazi, uwo ukagira inyota mbere watarayigira. Hari imwe mu mvugo abantu babaho bagenda mu butayu bagira imeze nk'ihame bagenderaho. Uzurira ingamiya yawe ari ukunaniwe koko, uzarye ari ukushonje, kandi uzanywa amazi gusa ari ukufite inyota. Ni ukuvuga ko ibintu byose mu butayu bikwiye kuronderezwa. Mu butayu ubushyuhe bushobora kurenga degre Celsius 50. Iyo ubushyuhe bugeze kuri uru rwego n'izuba ari ryinshi, ushobora kureba mu ntera ndende imbere yawe ukabona ibimeze nk'ikiyaga cyangwa se inyanja. Hari abantu bagenda mu butayu ku zuba ryinshi, yareba imbere ye aharimo yerekeza akabona ikimeze nk'ikiyaga cyangwa se inyanja, akihuta yishimye yumva abonye amazi, ariko akabona atarimo kugera kuri ayo mazi arimo kubona imbere ye. Umunsi wose ukarinda ushira akibona amazi imbere ye ariko atayageraho. Nta mazi aba hari, ahubwo ni ibyitwa mirage. Mirage biva ku ijambo ry'ikilatini miror cyangwa se mirari, bivuga kwitegereza. Iri naryo jambo rivaho miroir, indorerwamo. Mirage cyangwa se kubona inyanja cyangwa ikiyaga mu butayu, kandi mu by'ukuri nta n'igitonyanga na kimwe kiriyo, bituruka ku rumuri rw'izuba n'umwuka uri mu butayu. Mu bihe bisanzwe iyo izuba rimuritse ku kintu icyo ari cyo cyose, icyo kintu kimuritsweho gisubiza inyuma urwo rumuri rukagenda rukurikiye umurongo ugororotse. Buri ruhande rw'ikintu kimuritsweho rusubiza inyuma imirasire myinshi y'izuba cyangwa se y'urumuri rukimuritseho mu byerekezo byinshi kandi ku mirongo igororotse. Gusa agace gato k'urumuri rugaruwe n'icyo kintu kimuritsweho ni ko umuntu urimo kureba icyo kintu ashobora kubona. Ku manywa y'ihangu iyo izuba riva, ushobora kubona ikintu kiri kure bitewe n'uko icyo kintu kimuritsweho hari urumuri rw'izuba cyakiriye kikarusubiza inyuma, rumwe rukaza rugana mu cyerekezo wowe urimo kwitegereza uherereyemo. Ibi ni ibibaho mu bihe bisanzwe. Uko niko tubona ibyo tubona byose ku manywa cyangwa se mu ijoro iyo hari urumuri. Mu mwijima nta kintu ubona kubera ko nta rumuri ruba ruhari ngo rumurike kuri icyo kintu ngo nacyo kirusubize inyuma rukugereho ushobore kukibona. Kugira ngo wumve neza ibi ngibi biragusaba gutekereza uburyo wireba mu ndorerwamo iyo hatabona, iyo ari mu mwijima. Iyo ushaka kwireba ari mu mwijima ukoresheje itoroshi, ntabwo itoroshi uyitunga ku ndorerwamo, ahubwo uyitungaho. Uyitungaho urumuri rukagukubita mu maso, isura yawe ikarusubiza inyuma rukinjira mu ndorerwamo, ubundi ukibona. Ibi niko bigenda mu bihe bisanzwe iyo nta tandukaniro ry'ubushyuhe rihari hagati y'ubutaka n'amaso y'uwitegereza. Mu butayu ahari izuba n'ubushyuhe bwinshi ho ntabwo ari ukubigenda. Ubutaka bwo mu butayu inshuro nyinshi buba bushyushye cyane. Ubushyuhe bw'ubutaka bwo mu butayu bugenda bugabanuka uko uzamuka uva ku butaka ugana mu kirere. Ubushyuhe bwo muri metero eshatu uvuye ku butaka mu butayu ntabwo bungana n'ubushyuhe bwo ku butaka aho abantu bakandagiza ibirenge. Ibi bivuze ko uko uva ku butaka uzamuka haba hagiye hari kushe cyangwa se ibice by'umwuka bishyushye mu buryo butandukanye. Kuba imyuka itandukanye mu bushyuhe rero bitewe n'aho iherereye mu butumburuke uvuye ku butaka, bituma iyo izuba rimuritse ku kintu runaka nacyo kikohereza urwo rumuri mu byerekezo byose. Iyo urwo rumuri rugaruwe na cya kintu rugeze kuri ya myuka ifite ubushyuhe butandukanye, ruhindura inzira. Ibi nibyo bibaho iyo ishize ikintu runaka nk'ikiyiko, ikaramu cyangwa se agati mu kirahure cyuzuye amazi. Iyo witegereje icyo kintu ubona kimeze nk'icyavunitsemo kabiri. Ushobora no kuzabibona n'utambuka ku kidendezi cy'amazi cyangwa se ku ndobo y'amazi izuba ririmo kuva. Ushobora kuzibona mu mazi nk'indorerwamo ariko usa naho wavunitsemo kabiri, kubera ko imirasire igarurwa n'igice cy'icyo kintu kiri mu mazi
iva mu mazi ikagera hanze yayo ahari umwuka. Iyi mirasire ibihinduye aho yari iri bigatuma ihindura icyerekezo. No mu butayu iyo hari izuba ryinshi n'ubushyuhe bwinshi nuko bigenda. Ishusho y'ikirere kimuritswe n'urumuri rw'izuba iramanuka igahura na ya myuka iri mu byiciro bitandukanye by'ubushyuhe igahita ihindura icyerekezo ikakugera mu maso icuritse. Wowe ukayibona imeze nk'ikiyaga cyangwa si inyanja rwagati mu butayu. Ibi nibyo bita miraje. Ibyo ubona nk'inyanja cyangwa si ikiyaga mu butayu kiba ari ikirere. Iba ari ishusho y'ikirere yamanutse igahura n'ubushyuhe buri mu ngano zitandukanye. Wowe ukayibona imeze nk'ikiyaga cyangwa inyanja. Mu butayu by'umwihariko muri Sahara hashobora gushyuha kurenza degree Celsius 50 ku manywa, ariko mu ijoro hagakonja ku buryo ubukonje bushobora kugera kuri degree Celsius 0. Ibi byose biterwa n'umusenyi. Umusenyi ntabwo witwara neza cyane mu birebana no guhindura ingano y'ubushyuhe. Ku manywa iyo izuba rivuye, umusenyi cyangwa se umucanga ushyuha vuba cyane kandi ugashyuha cyane. Ariko mu ijoro iyo izuba rirenze, uyu musenyi cyangwa se umucanga urekura bwa bushyuhe ku muvuduko munini cyane, maze ugahita ukonja cyane kurenza uko twebwe dukonja. Ubu butaka bwacu bwo kubera ko buriho ibimera, iyo izuba rivuye ritinda kubugeraho ugatinda gushyuha kubera ko butwikiriwe n'ibyatsi n'ibiti. Utinda gushyuha ari nayo mpamvu y'izuba rirenze bwa bushyuhe bwa bwinjiyemo butinda kuvamo kubera ko butangirwa n'ibimera n'ibiti biburiho. Abenshi mu bantu bamaze imyaka myinshi mu buzima bwo kubaho bagenda mu butayu by'umwihariko bwa Sahara n'aborozi babaga bashaka ubwatsi bw'amatungo yabo. Uyu munsi iyi mibereho irimo iragenda igabanuka ku muvuduko munini cyane. Abahoze babayeho muri ubu buzima barushaho gufata icyemezo cyo gushaka aho batura aho gukomeza kubaho bagenda. Gufata icyemezo cyo gutura biraterwa n'uko ibihugu bikora ku butayu bwa Sahara bigenda byagura imbago bigashinga imipaka rwagati mu butayu bwa Sahara, ku buryo aba bantu babagaho bagenda badashobora gukomeza kugenda uko babishaka kubera ko kwinjira mu gihugu cy'amahanga bisaba ibyangombwa. Ikindi nuko abana bavukira muri ubu buzima uyu munsi basanga bavukiye ku isi iteye imbere cyane ifite ikoranabuhanga rikomeye rituma bamenya amakuru yahariho hose ku isi, bakamenya ko hanze y'ubutayu hari ubuzima bwiza buruta ubwo mu butayu, bagahitamo kujya gutura. Nta dusohoreje igice cya mbere muri iki kiganiro.